umva rero nyarudindiri sindumuzungu kazi niba kadasteri ntayo mfite ni wacu nta twubatse imana rero nako igendera muri byo nako nakwemera nubwo ntari muzungu sinakwemera ubugabo ubuhanze amaso mu kirere gusa wanyemera se wankura hehe nakwemera nubwo ndahenze rega ndenze kurusha ndorara nguri yifi ku gisenyi ku mazi umva imana ngo umugisha umva nukuri reka mvugisha ukuri imana ni nkuru ari ahantu nicaye mu nzu yanjye bwite nzaba mfite amafaranga amayero amapaho n'amadorari umva nanjye hari icyo nzakutegura nonese izagukuramo ryari kurya uretse kada afite imodoka yifuza kandi ubwoko bubiri ubwoko bubiri ejo muzongeraho n'indege bubiri muri iyo vehiki cyangwa venjerova muri venjerova ngo ngo iki suramo twumve niba cyangwe ngo ni iki Imani gukubita igini Imani irakubita dababarira ikubita ibigeragezo biri mu isi akarengane kari mu isi kuburana ukabwirirwa ugashakisha ugashoberwa abandi barya bagasigaza birababashe mana we kubita utababarira umubabaro wanjye abafana bawe rero baraje bavuga ko undi mana ikibazo mu mutwe n'akazi kawe nimba mfite ikibazo mu mutwe ufite ikibazo mu mutwe niyatumye iyifone idubaye ikaza mu ndege ari nyarudindi nyine yemara guhaya amasezerano mutwe niwe ubugifite nyimara guhaya amasezerano urategereza ukarindira ufite ikibazo mu mutwe akagiriza ifone akavugana nabo hanze rero rayo avugana n'imana imana ati imana ese fiance w'umuzungu ubukwe bwabera muri amerika imana yasanga irambwa ati oya mwana wanjye nzamuhagurukiriza nzamuhagurutsa hanze kuko wasebereye niwe nzagukorera ubukwe niho nzagusebezurira bose irabimbwira njyamye hariya ahantu harangaye njyamye hariya mu kirambi irambwira ati wowe wasebereye niho nzagutabarira urucyari umusiribateri cyane rwose abakobwa be kwiruka inyuma bari kundambagiza abantu leta mana urabivuga urabizi barandwa nase barankura bararaba ku telefone yego ko rero message za buri kare no ambwe ngo nagukunze mita mupa ngushari yunda cyari umukobwa ndavuga ati wineshe umutwe mita mupa baba ari gutera urwenya cyangwa eh ngo ndese ni sekure ni nagwingire basa ariko nago babese kuko be baranandi bitambuye muremure murese inabaye muremure bundese ni poto mu mitsi iri imbere nzarese ni proni nakiri imbere nzaba ndese ni proni Ntuzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya elektronike cyapfuye. GB Group Electronics ni igisubizo kirambye. Bagufitiye ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefone yawe ifite. Abatekinisiye baho ni abahanga mu gutera ama IC charger, touch IC, CPU ndetse no mu gukora mudasobwa. Ubwoko bwose bwa telefone barebaho kandi kaba nzima. Wikongere guhangayika rero kuko tugufitiye accessoires zose ku giciro cyiza. Tugufitiye ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone. Ikirenze kuri byose, umutekano w'i byawe ni wose ushobora kuduhamagara tukagusanga huri tugasuzuma telefone yawe byaba ngombwa tukayihakorera GB Group Electronics bakuzaniye kazi ni kazi kuri wowe ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya elektronike cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo tugane ubinzobere mu mezi atatu gusa gura telefone wacu tuguhe garanti dukorere Remera mu Giporoso ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 44 69 69 36. Reka tujye dukaze abari kureba X-Large TV reka umeze neza muri hose Imana ikomeze ibane namwe. Turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye hano. Valentina yaje ari umurokore ariko aravuga ati njyewe ntabwo idini rizantwara cyane ngo rimerane nzajya nkora n'ibindi. Ariko uyu mugabo turi kumwe n'abantu ni umurokore wa wundi Evan. Waryamyemo wese ubu ngubu aba yibereyemo. Ni nayo mpamvu aba yiyambariye amakostime no mu mibyizi. Yarabivuze. Abari kureba X-Large rero imvura iraguye ni nayo mpamvu mbona turi gukorera ahantu asa nkaho ari mu nzu ntabwo turi guhagarika ikiganiro imana yaravuze muri bibiliya ko imvura izagwa yaba iy'amahindu yaba iy'amacumu ariko ibiganiro muzakomeza bikore haleluya amen umeze ute gikiza sa amen nekereshe oya umeze ute nyarudini ndaho mureba ni dusenge imana za batista kuri divi nyarudini rufisho musaza yaraza muhando nkaba ndi kumwe na
na darimbogo darimbogo yanguri yifi kugisenyi kumazi umva imani gumugisha umva nukuri reka mvugisha ukuri imana ni inkuru ari ahantu nice mu nzu yanjye bwite nzaba mfite amafaranga amayero amapaho n'amadorari umva nanjye hari icyo nzakutegura none se zagukuramo ryari kurya uretse gato ndacyari kubavuga tukaba turi kumwe na papa Valentina we turamuzi muri kije kuri swag ya makanzu ye hey abavinda makanzu kabisa yivugira rwose nuko nyarudindi urimwe mu bagabo bakunda kugendana umutaka cyane ubundi bakunze kuba ku mutaka umudamu niwe ugendana umutaka cyane cyane noneho iyo atwite ugendana umutaka gute n'umuntu w'umugabo ari ikibazo se nibihe by'imvura n'ubu ngubu biraguye ubu guye turi kumwe mfite umutaka uri kunyagirwa waza ngo ngoreka nanjye nugame kuri uwo mutaka ariko niyitaguye mbamba n'ufite ndewe niyi mvura itaguye ufite umutaka yewe mba nzigihe cy'imvura n'igihe cy'izuba mba nyizi twakoze ikiganiro rero na Valentina ariko Valentina ni umwe mu bantu batigeze biyumvisha cyane cyane nyarudindiri amagambo ahora avuga ku mbuga ngo Imana izamuha umugore w'umuzungu ngo Imana izamwubakira Valentina turashaka tubisubiremo uri hano n'abahari kumwubakiraho wenda birashoboka Imana sizava mu ijuru izimwubakira nyine ishobora gukoresha nk'abantu bakaba bamwubakira ariko iby'umugore w'umuzungu byo ntabyo nzi kubera ko abonye ukuntu leta yagiye yubakira abantu batishoboye sibyo ushobora gukoresha minisitiri runaka akavuga ati rwose uriya muntu nawe nimumwubakira inzu yo kuba mo ariko tutavuze ko ari kadasiteri ari indi nzu isanzwe yo kuba mo batishoboye ngo ni kadasiteri kadasiteri nayo ikazaza ikurikiraho nyuma yayo ubwo rero ibyo kumwubakiraho ishobora kubakoresha nyine abayobozi bakamwubakira kuko si ubwa mbere babikora turabibona iby'umugore w'umuzungu rero ntago njya mbishyikira rwose ngo nyine ibyo biri mu ibanga ry'imana ntabwo wabishyikira nyine mu ibanga ry'imana ndabyemera wenda igihe kizagera muhurira no mu biterane ni iki none uzajya umubwira ngo iki uzajya umuvugisha ngo iki ibyo byonyine si badabonege awariyo urwanda n'urwenya ntitukabeshye abanyarwanda kiriya gihe wari uri seriyeze cyane uri kwibaza uburyo icyo uzarungura umuzungu gute atazi indimi kandi ari kumbwira ngo azajya amubwira ngo I love you so much njyewe ni ukuri sinjya mbyemera nyarutindi sinjya mbyemera ko uzamuzana isezerano ryawe wenda kuzahura mu biterane ora nusaka ubyemere n'ubyemere si wowe gusa ubipinga ni benshi babipinga ariko warambagije umunyarwanda se kanjye ntago tumusunze imana iraje kije murabigenza mute ubundi abanyarwanda kazi ntibahari nonese kuki banyiruka kuki mbamba nonese njye ngo narababuze bafite amavewuti n'amajyana nyine kuki ushaka umuzungu ni iyihe mpamvu ushaka umuzungu kubera imana nyine reka imana inyuranye ubwenge bw'abantu none nyine uretse noneho gukomeza cyane niyo mvura yakomeje kuba nyinshi dusenge bahagaze gato ihite ariko tugaruke kuri izi mpaka tuze kumva neza kuko bino bintu tuzabihuriza hehe reka tube tuhagaritse gatoya ni ukuvuga ngo imvura iri kugenda ituvangira ariko iraza kuza kubireka mu izina rya Yesu Kristo amena cyane nuko so tugaruke kuri za mpaka twari turimo vava ubundi turamubajije tuti kubera iki tukomerejeho ntabwo twahagarika kubera imvura si imvura erega ni umugisha nyarudindi mu Rwanda hari abakobwa kuki witsindagira ku bazungu oya atira mikrofone n'ubukungu kuko imana yabipanze n'ubukungu yabipanze ryari yaguhaye ibyo si ushaka kubimenya ibyo ushaka kubimenya kumvugana nayo wowe urabizi Valentina ntabwo abyumva rero ibyo nabyumve cyangwa nabyumve ibyo ngibyo ntabwo ari byo nsimbara n'abandi bose birabacanga bakibaza bakite wazazanye umunyarwanda batahukura umuntu ntabwo yuzuye mu mutwe atafite ikibazo kubacangira rero ubwo rero nyine babwi ibyo ngibyo bahita bamenya yuko utuzi ufite ikibazo ahubwo ari ikibazo se njye nawe ushobora kuburamo ibyiringiro cyane rwose Valentine ejo bundi yavuze akantu katari keza ndakumva ariko ndaceceka ngo mu ijuru barakureba bagaseka
Hataseka. Nako baseka ra? Beshusa nako baseka. Banezerwa yuko mba ndi gukore imana nkamya neza. Kuri baraseka. Nkamya neza byukuri. Oya naga ari gutyo bivuze bava. Baravuze ko mwishuro wabicaye ngo disi bakare ibyo yigira. Ee bakamureba nyine bagaseka. Ubona batamwambira. Umarayika yicaranye n'Imana bari kunywa kacyayi n'imigoroba bakareba widura. Bari kunywa cyayi se bari bari kunywa cyayi. Cyane bose. Banywa cyayi. Dino. Bari kunywa cyayi n'umugoroba. Kasa neza. Nu, igikobwa kinini kitabuse kibyibushe nabwo ati wa uramukatse n'utsembera ya n'ukuri byabonye ngenda kubona igisenyi nka kugira ngo uradusangire nuko kwabara duciye amazi ushaka nuko umukobwa nawo kati nibishoboka ni atari fese y'umuzungu nibishoboka muri kubundi bwo uwo muzungu aranduta nabwo ati wewe nagushobora kuhura tubwire urana afite amabuno akajya yakubita yagiye cyangwa niyo yagiye tubwire nizihe nzira wumva uzanyuramo muzahura mu giterane muzahurira hehe nagusteze kuzubimenya aho bizaca inzira z'Imana ni nyinshi zirenga imyenda ya sipane ndagukomeje ko nura n'umuzungu uzi ikinyarwanda uko Imana igiye kubigenza nagukuza cyane rwose umva izi kuki ibintu kugora kubyumva umva ntago njye mbyumva rwose njyewe mase niba ari njye wategereza he ntago njye mbyumva ndavuga nti umva ko mena Imana niyo Imana yabimubwiye wenda niri hari iki iri hari Imana iri hari yere iri hari ntago njye abandi bose babitsa baramusaba ngo turashaka kuzahuzanya dini na baba baba none nabivugira imbere y'amaso yuko ibyo bintu bidashoboka umva njye numva bitashoboka ikitashobokera abana b'abantu kumana gira shoboka ariko nyine kurundi ruhande ukaravuga tibahura shuragura mu giterane save ibya iyo nzovuga ngo yakadasteri nayo ntago mvyemeje oyi zizaboneka bashira kubakira inzu yo kubamo nkuko bazubakira batishoboye uzumuntu ujya wubakira batishoboye kadasteri umusaza witwa Sina Gerard nabo nabonye nabo bizaza rero inziraje ahubwo nayo nitaze ni imodoka ya Vewiti Venjero ese ni imodoka iriho indege ni imodoka Vewiti Indege nta yiri wose reka da afite imodoka yifuza kandi ubwoko bubiri ubwoko bubiri ejo muzangira ari indege bubiri muri iyo Vewiti cyangwa Venjero muri Venjero ngo ngwiki suramo twumve niba cyambwe ngo niki Venjero umva reka mbabwire ibi by'Imana ibi by'Imana ize gucanganyikisha abantu ariko unyarudindi dusubira inyuma ufite imyaka 43 43 nayo irarangije sezo bwo ngagira 44 umushinga wo kwawe nubuwe uzubaka cyambere cyo Imana yaransanze yambwa ati mwana wanje nze kukugira umwana muto ubu sibyo bizaza kugira gasoro ee uje ndavuga ati eh nyarudende afite imyaka 18 kandi mfite 70 na uje ndavuga gusengera hano katatu ubufite ngo usatire ya myaka yo gucura aho batajya bacura oya naka bakaba bacura mani za mu mukobwa rwose w'umuzungu tari atari abakecu muterinda byaru ngiye burukuntu ne ni umbwe nguzahura na runaka nkumva ari cyangwa numbyemere ngiye Imana nifata ko ishobaye byose nifata nyebara umuntu wambara costume na mu mebyizira buri munsi cyane nicyo wankundi umva mana ndo utubwire no kuri ibyombo kwanza bagiye eh kubera Imana nyine nubira iyo wagira ngo niyo muri Kongo ariko iyi telefone nayitumije hanze Dubai. Wayitumije Dubai? Nanga iso ayi. Telefone ni radi. Telefone. Cyangwa ni cyo? Cyangwa ni cyo? Ya bati meze nka cyaki ndi kwa polisi. Simuka de shatu. Ijya muri simuka de shatu harimo imwe. Ni iyi ngi iyo harimo simuka de byiri. Nase telefone ayi kuzanga. Ngo mfite simuka de shatu. Zose zimarije iki? Zimane ndazikuhamagaza. Nyine telefone wayi kuzanga imeze nk'icyombo cy'abapolisi. Fite simuka de shatu. Hari n'undi wambwiye ushaka kungura simukadi ya Airtel. Wari kuzangahe? Iyi he? Mbwira. Ni yemeze nk'icyo. 35.
Ai menit ikirango zo bayiranguriye Dubai. Nari kunya ngo ni mapfa kuyibona. Iyi ngiyi. Iyi ngiyi. Nayo ngo z'amirongo 7 ikoze ari kitarakugwa mu imbere. Niyo mvugana n'abantu turebana mashari wawe oya naraze nabwo ara iyi yise icyombo y'ibikoresho icyombo se nimba nkuvugishije wewe amarezo akabura mita nzamura te nkahita mufata ubwo z'amarezo bara abaye ara yangi yabuze tarayawe oya mwose ndagufata rwose uko mukamwe ayi mani gukubita igini mani irakubita tababarira ikubita ibigerageza biri mwisi akarengane kari mwisi kuburanuka birirwa ugashakisha ugashoberwa abandi barya bagasigara birababashe mana we kubita tababarira wanje Yesu warindiriye ijuru ryanje rito ni Yesu rifite mu biganza kubitutababarira kuri tirigini mana kubitutababarira ni wowe ushobora kugarura icyizere cyo kubaho ni wowe ushobora kugarura abajyanywe umunyago umubabaro wanje ni Yesu warindiriye ijuru ryanje rito ni Yesu rifite mu biganza onde reka mubaze ejo twabonye amakuru uriya mugabo w'inshuti wawe Sirasi njye wa makuru ya Sirasi njye nayamenye mutarabimenya na rimwe njye mu Bugesera abadiyakoni bo madepe barambwa ati wa mushuti wawe twamuhagaritse ati biki ati twamagacyaza nyundi mugore ndabwo aterekarekarekare ni cyuti yange mwe muharabika ninde kugwana ninde kugwana na uvuga ko nawe yazanye se ndabwo ati mujye kumera nk'abanyamakuru bavuze ngo nasize umugore n'abana babire mu cyaro nazi gikina ko bwo kugite cyangwa gikina bwo kugiteye none namwe ngo yazanye undi mugore ati tukubye ko none se waratohoje usanga bimeze gute nibyo yaramuzanye inaze kuhamagara Pasicyo ndiye kwa mama wacu ndabwo ati mujyeyo muzamamaga mumbwire nyibari. Wese wazagiye kumureba. Baje kugirute baje kumumaga bambwa ngo basanze. No mu cyaro ari muraturanye. Eh? Mora mu Bugesera se cinyabagendwa se. Nuwe wanyu muri maki. So nokuvuga ngo wabonye ari kubyamubayeho. Cyane ariko cyo Imana yambwiye ko agiye kugarukira umujyango we n'abana be n'umugore we. Imana yarabikwibwiye. Ejo bundi. Rambwiye ati tuza mwana wanjye muzonjya mubyinane yasubiranye n'umugore we n'abana be. Iki Imana yambwiye. Hari umuhanzi wawe wambwiye ngo tujye kumushima nirambuze. Rambwiye ati uretse. Arateye muri zagara ati uzajya kumusura. Ari kumwe n'umujyango Imana irabikubwiye. Ndindinda ganda rimara cyane n'ubibi. Muhanzi yari yambwiye twa nateguye n'umunsi. Ari n'ubunege. Uretse. Ninjye ugomba kujya ngo wagahunda mwana wanjye. Atuzajya aracyari muri zagara. Atuzarya uzanywa. Akunya nzanywa. Buri munsi uhora uvuga ko uri umukene. Yego. Uguteza abantu ibibazo. Ibibazo nuko nyiri hariya babanga ngo ngasinkome ngome kuvuga ko nyiri hariya ahantu mukina n'ihantu harangaye ngomba kubivuga ubundi nzareka kubivuga uko mvuga ati nikeye iwanjye Imana yaratse nzambwa ati mwana wanjye niwe ucyari wawe nzagwa amashini na kamera ikostimu ntabwo bazayikwiba nimba harangaye nirabirinze n'amatelefoni Imana irabirinze rwose ujye usinzira fresh ndasinzira pe ni ukuri Baba rero ni Imana yihirinde. Uyu nawe ni umusore. Ariko umusore ko ashaka umuzungu. Ufite amahitamo yo kurongora umuzungu kandi. Umva rero nyarudindiri. Si ndi umuzungu kazi. Niba kadasteri ntayo mfite ni wacu ntawe twubatse. Imana rero nago igendera muri byo. Nago nakwemera nubwo ntari umuzungu. Sinakwemera. Uzi umugabo ubuhanze amaso mu kirere gusa. Reka.
Wanyemera se wankura hehe. Na kwemera no. Ndahenzere ngendenze kurusha iyo rara. No kwemfe. Amayero ari kwawundi. Sinakwemera. Ndenze kurusha iyo. Ariko rero ndivuze ati mbava kubera iki uwo. Njewe imana amaya gaciye. Abahanze amaso mu kirere. Nzanza nzanza. Manza amaso kuva niyo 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 tegereje. Ni na imana yinga. Ehe. Ni imana imana. Bora sinse. Ngo mufite iki mbere hone. Burani ndabyanditse. Ninde. Ariko kiragari ikigera ndayikorera ndayikorera ehe yego abantu bayikorera ukuntu bangana nyarudini ndayikorera reka bona ntabwo nakayikorera yekora nge ndayikorera ariko bimenye imanize gukora kanu gato akagacha mu masezerano yawe dagoma amaso mu kirere nzabona umugore w'umuzungu nzabona kadasteri kubikora rero yumva n'ubu ngubu uri kubihakana ize kubikora nico arigeza sinzabona umvishe ngo bohereje 11 nawe bazazikoherereza ndabize wewe urebesha amaso mubiri ariko ndi mama amaso ndabi imbere nge nago ndabibise ibyahise n'umuntu akora pe ariko kumbwira ngo uzahura ngo na runaka ngo akubiye ngo ufashe nayo n'ukiza uyifashe nk'inyane genye n'ikiza kandi bibona biri kuba imana ibangari muri we bite n'ukuntu yifashe ee nuko nguko iyo mbonye icyo ndiye nkabona no menje ku musambi kuko imana arasenze yambwa ati mwana wa n'ibindi byo kwifuza ati niki ati nsubize umuntu nkurikije uko yankoreye ako nyarudindi ubu ngubu kenshi na kenshi imana yawe wewe ndamushira ku muganire ako imana yawe basi wenda tunayisabe baba mfasha tuyisabe nyarudindi afite imyaka 43 arashaje nsazana Nsaza ndahe urashaje byemere uyu urashaje meze gute ngereze ese mana uko kivuga ibintu ntibize nibimuha nyina nkuko abivuze birabiranzanye nibiza gahoro gahoro n'ose nari nzi ko nagira izingbingi bari ndi byikuriye bibaze kuva uba ibaze rumva twumvikane ntago uko umuntu yakuguriye telefone bazana manyi bari ko yakubakira ni ngiye we wayiguriye icyambi mani gwa amafaranga uko guca ushaka ibaze kwitumiza hanze Dubai n'ibaze uvuga ngo uzatunga alimentation ya miliyoni 20 yegora igishoro byo bizaba ve witese nabyo bizaba abafana rero baraje bavuga ko ufite ikibazo mu mutwe n'akazi kawe nimba mfite ikibazo mu mutwe ufite ikibazo mu mutwe niyatumye iyi fone i Dubai ikaza mu ndege ari nyarudindi nyine yemara guhaya amasezerano mu mutwe ni ubu ugifite nyimara guhaya amasezerano urategereza ukarindira ufite ikibazo mu mutwe akagiriza ifone akavugana nabo hanze rero rayo kavugana n'Imana nkavugana n'Imana none urayo turere ya ntabwo mbyumva na gato cyane ndabonera kuzabyumva uzahura n'umugore w'umuzungu ukamubwira I love you so much yego nta nubwo uzi kubivuga neza uri nkanjye hano ukajya muri vewe tukayitwara ukanyuraho ndi kureba nk'igihori kugira muri kadasiteri twarasenganye cyane rwose cyane oya irasha ahubwo irasha ndabona yanzisa mbura amurakimishije ni ukuri burya nkunda umuntu mpinga umuntu mpinga wo ndamwemera cyane umuntu mpinga nibyo utsindisha abantu n'uduwe fact ibimenyetso bifatika ariko nyarudindi reka nkubaze byibura kuba ufite amasezerano ufite ukuntu byumva bije ya kadasiteri ni nangahe bije ya kadasiteri kadasiteri ukatinga atambuka bije ya kadasiteri ni nangahe biza kadasiteri ari miliyoni 50 miliyoni 100 aho niho nagarukirije najye mbazare iyo ni bije turayumvishije narabajije abakomisiyoneri ubundi wewe reba fata ikidafati kugifata nk'igifatika ureme ibifatika mu bidafatika uyifate imana uyifate ko ishoboye byose ibyisi byose ni ibyayo ubundi hari imyaka umugabo ageramo agatangira gucika intege cyane cyane zijyanye na kubera ko abanashaje ahubwo none ku myaka uri kugenda ibyo rero ntabwo bikanga imana ntabwo imana bikanga ntizabikora kwiyubahisha ubwo se ntabwo ujya uhura n'abakobwa ngo ube wavuga ati koko uriya ntimwiza ariko murambagize ni ugutegereza umuzungu tu murambagize ariko ndafata amayira yose nafashe inzira hari ibyo rero imihanda yose ntibajya batanga yego arayo ubonye abasore izamuhagurutse hanze muri desi bose baba bavuye hanze reka da
izamagurutsa hanze yabiburaye cyangwa muri bitoroshye rwose cyane rwose byo biraje kandi birasohoye birasohoye ukireba ukuntu nyifata kishoboye byose nimamvi mani nsangi kambwa ati mwana wanje uri mugari kuri nje cyangwa kugira ibintu kanongeraho n'ibyawe Oya no wapinga utapinga demere cyangwa nubyemera cyane rwose Oya nati waze rwose Ndaba wowe ugeze wewe Buri ya bituma imana iza gukorera nicyo ngica ahubwo Sha na muntu cyo Kuko nago yagutabara abantu batara kuvuga batara gupinga nibishoboka Ibintu biri hejuru y'ubuzima bwanjye sinjya mbyifuza Ngo nyine ni kwifase nuko nguko nyine Nukuri Njye gutekereza vewe witi mpanga amaso mu kirere wakakanyu uri kwitekereza afite miliyoni 15 kuri konti nge nta n'igihumbi ndare nkano ya maso ngo vewe witi Yego Biraje rero Ufite konti zingahe Ayo saka kumenya si byanjye byose nisho Ya turi kubaza bisanzwe Ni mumaze nyine bisanzwe nuko Ugira konti mu iyi banki Ibyo se birabareba Na bank ufite Ndabyeretse nako birabare nta nubwo ifite ariko na nyuma zeri rakora mujye mu bimenye nazeri rivamo mu bare da miliyoni wenda tuvuge 50 bizi wahereye wowe imana iravuga ngo ifashe wowe uhereye kuri wowe byibura hari kintu wavuga ati wahera kuri iki wenda nabagiye gutera inkunga ngo iyo kadasteri uyubake byibura wowe babwire njewe mfite aya Mumaya ngaya nubaga kadaste. Ntabyo nzi. Nizanya mu bana ariko ibyo mbwira si mbifuka. Nyine babwira bifuka. Hari ibyo nshobora ku Hari ibyo nshobora kuvuga n'ibyo natavuga. Bite nuko Imana ibimbwira ati vuga gucya ibingi n'ubivuga. Hari impamvu yabyo. Irakubujije. Tisibye wabimenya. Eh bihorerera atayo ufite amafaranga menshi zareba hinyuri uvugira ati umva. Shyira kuri kode. Umva nge ntabwo ibyo bibazo nabyitaho sinanabiri hanze hamaso ku burenganzira bwe wenda amasezerano yazasohora n'abandi oya bizasohora ariko All right tuvuye ahandi rero urabona ko hano hakeye rwose nyarudindi kuri costume y'umwerekane neza atazavuga ngo costume urabona ifite na marque costume yo ni iyihe anje mbona nambe costume no kuri dis Versace ndabona ari Versace akakimbere bakita gute akajire iyo karuvati wambaye ni iyihe Ni karuvati nyine no. None se kucyumba ikaruvati y'umutuku ni imyenda kandi bakunze kuvuga ngo iyo ugiye kwambara ibintu nk'ibi ngibi ngo arukuntu ujyanisha. Iyo karuvati wayijyanishije n'iki? Ni ishati nyine. None se nakwamba karuvati sa ni ishati. Cyangwa wayijyanishije n'iyi telefone urabona birasa? Na kibazo rwose. Urabona wajyanishije na telefone. So nuko nguko. Nuko ngo abantu benshi kuri commentaire bagize gutya barandika nyuma yuko bavuze biriya. Vava avuga nyine nk'umuntu kabisa uri kabare gutukana oya nago bigeze batukana gusa baravuze ati uzabahuze noneho baganira ariko mu bigaragaranya rudindiri yatsimbaraye nakajya ava kwizima icyo ngicyo cyubyumve kandi rwose ni umuntu kubwira ati ibyo avugana n'Imana nta kintu kimugomba kubimenyaho urumva ariko byibura agiye anavuga gutya aganatanga umurongo akavuga ati kukubaka kadasiteri ni miliyoni 50 mfite miliyoni 10 cyangwa 15 kuko Imana inyura mu bantu akavuga ati bantu rero ndabura 40 iyo kadasiteri cyangwa se murebe dore naratangiye fondasiyoni iriya ya kadasiteri siko ukuntu byumva nawe vava ukababwira make ufite ndababwira iriki byose ni nk'inama nyarudindi ndababwira iriki Ntabwo musakumenesha amabanga yo rekaraka. Nabwo ni yari ntayo uravuga ati ntayo. Ariko mu mbaraga z'Imana ndabyizeye. Nge ndizeye. Njewe rero nyarudindire kankubwire. Ndizeye. Njewe nta udaje imbere y'Imana ngo asabe. Ariko kundeba gutya nge Valentine. Sinshobora kujya imbere y'Imana ngo nyibwire ngo mpereze umugabo ngo ufite imodoka ngo ufite kadasiteri ngo ufite ibikini bicyoya. Urayibwira ati Imana nshira inzira ngere kuri iki ngiki sibyo nshira inzira mbona inzu yo kubamo nshaka kuba mu nzu ishobora kugwiya gitwe kimwe urumva ukayibamo ukayiciramo iki inshuro ariko bitavuze ngo nge Imana arambwiye ngo kadasiteri nge Imana arambwiye ngo vewiti Oya turasaba yikaduhereza ibyiza kurushaho ku bushake bwayo ariko bitavuze ngo byabindi biri hejuru cyane oya bizaza
ndabije nacyo baso ndayikorera pe reka dutegereze ngiye n'abantu abantu bakambira ngo imana ngo izakugeza ahantu hakomeye nti murabeshye nkabona ngeze kuri chano ya Manibu ejo sinzi naho nagiye gusengera ababwiriza honora yinumva ko abantu bose bari kumbwira Ora, Cuide-te de tambera. Cuide-te de tambera. Simplu. Nu sei, ai o varie, nu mă ceri. Ca tu te gerezi, tu ai o varie, nu mă ceri, nu mă ceri, mă etaje. Tu sabi și milimana, nu mă ceri. Nu mă ceri, mă etaje, va guza mama toca. E ia un gavasa, va gagne. Timu i tuni genio din din aguze, mă mutui. Și n-a văzut nimeni cum a sabit fuga sucanseca. N-a văzut nimeni cum a trăit cu emoții atunci zeu Ese nyarudindi nkubu ngubu yokubitanye na vava gutya ugasanga naga kumva ugasatekezo byaba naga byumva namba uwo mufata gute Oya nje na kibazo ariko Agujende murakari ukajya kumurega imbere y'Imana Oya nje na kibazo ni njewe ndo impamvu nje wabampinga bawanje Bagupinga ni besha ariko turi kumwe Ati tuzanze kubikora Magija wawe n'umva n'umva kwaka Uje ubwira Imana uje usenga ubwira Imana ati Imana dore imyaka iri kugenda Igende ijaye kigiye kuyigabanya se. Uzabura umuntu wa mbere kwisi wagize imyaka 43 ikagabanuka ikasubira kuri 20. Cyane rwose na Imana ambwiye ko nyimbundi ize kongera umwana muto. Ndumva arakagira. Kadasteri umugore. Fe witi. Ubwo mutoya nibiki niki ko ari manda. Wavuze no kujya hanze muri Amerika. Byo kutabishiramo. Izahera kukiheza. Izahera wose uwakimenya inzu. Yo ya mbere. Fiança gaitas. Cyangwa izabikorere rero. Nabwiye Imana ati Imana ese fiance w'umuzungu ubukwe bwabera muri America. Imana yacangira ambwa ati oya mwana wanje nzamuhagurukiriza nzamuhagurutsa hanze kuko wasebereye niwe nzagukorera ubukwe. Niho nzagusebezurira. Bose irabimbwira njyane hari ahantu harangaye. Uryamye hari mu kirango. Irabimbwira ati wowe wasebereye niwe nzagutabarira. Niwe nzagutsebera uzira. Ata masaziro yawe mwana wanje ni hanze muri Amerika. Eh, ubwangu izaza. Igukoreshereza ubukwe. Ubundi uje gusazira muri Amerika. Eh, nuko ngo kwiye. Ni masaziro yawe. Eh. Ati nago uzasazira mu Rwanda. Mhm. Cyangwa ni kirose biri. Ati nago cyacyi na kamwe. Ni kirose ngo aravuka. Ati nago cyacyi na kamwe kazakuva ku mutwe. Eh. Ati nago cyacyi na kamwe kazakuva ku mutwe. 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 Ati nago Dusi shosa neza menye ko byagira hera mu ijuru. Oya ngende yikorera. Kandi nyifata kishobaye byose. Yego. Nawo nawo ngo nibimenyesho nago mu bibireba koko. Nese no kamera bayaje koko. Nuko nari meza sende. Nini mwuka wera? Eh. Ako ndiyo. Nimba tamugira ngi ndamugira mwuka wera. Ikindi cyo cyo nzi cyo nuko nyarudindiri ni umuntu ugira ikintu kitwa swaga. Yambara neza. Ntabwo asanga yambaye nabi akora uko ashoboye agasa neza nubwo wenda ibyifuzo n'ibitekerezo bye wenda biba byagutse cyane biri kurundi rwego cyane Imana ifata ko ishoboye byose urumva nicyo kintu abantu batajya bumva ni nacyo na Valentine atajya yumva yego nyine niyo mpamvu ize gucanganyikisha abantu kuko ize gukora nk'Imana mwese yagukora ibyo yagusezeranyije nticanganyikisha abantu ije kubikora rero noneho uzavuga gushyi zavuga ati nyarudindi twari cyiti nawe ndina amafarantina nawe ni umukobwa ariko kwiza kuri ubu ngubu yanze gushaka umusoro udafite nanjye mfite amasezerano y'umugabo w'umuzungu oya wewe ndashaka umusoro udafite inzu
Nasenga nyine iki yasabye imana ikizamu none se nabigenza akonyarudini abantu bafaba imana ibintu bayizabuze kuna ari benshi yego ra yari ki imana irabifite ibintu byinshi byose ni byayo irabifite nyine bos kwifase nikiza ese nyarudini kwibi bintu buri kuvuga gutya wenda tuvuge urucyari umusiribateri cyane rwose abakobwa be kwiruka inyuma bari kundambageza abane leta mana urabivuga urabije Barangwa nase barankura. Barara ba ku telefone. Yego korero. Message za buri ko. Are nwambwe ngo nagukunze mita nkupa. Mhm. Ngushari yunda cyari umukobwa. Ndabuga ati winesha mutwe mita nkupa. Baba bari gutera urwenya cyangwa. Mhm. Haje ngo bansaze bazashaza abandi. Wowe na kugirango bagusaze. Ah, igiye namaze niruka inyuma y'abakobwa iri nyagatare ngo wewe uresha ni sekoro na wakwemera. Icyo nico giye cyanjye cyo kugira ngo banyirukeho ariko nabitegesho. Eh ngo ndese ni sekoro. Ni nago ingire bashari ko nago babese. Kuko be barana n'abaye muremure se. Ni nabaye muremure bundese ni poto. Mu mitsi iri imbere nzaresa ni proni. Sha ibyo. Nakiri imbere. Nzaba ndese ni proni. Zan singa zigenda mu kirere. Ko uzajya ukuru jya hejuru kugusaza. Cyane. Itekerezo byawe. Ubu ngubu. Ubu ngubu ndese. Uzabura cyane ira avoka ahubwo. Ubu ngubu wowe warakuze nabo. Ubu ngubu ndese ni poto. Mhm. Sibyo. Ndi muremure ndese ni poto. None mu gihe kizaza. Nzabura cyane pironi. Ii. Zan singa zigenda mu kirere. Nibi bazi munyamukarangize kumenya cyo Ye burasi makifuza kureshya ni pironi ngiye taka Niko ubungu wagukura byararangiye ubusura cyakura ndacyakwa nibwo giye gukura rero none Batubwire vava kuna kunda umukeri cyane nunda musura zagutekere umukeri Tawo we man we yo imani mu mugisanguri ya gafi kugesenye Waje ya firera abantu bari kumfe ngo nakugurira ifi bibacange waje usanga turi gusangira weseri ya nyongwa nzasa mpinama imani mu mugisha arambira ngo ni nkoreshe komanda y'ikintu ncaka ubwo rero uje ndavuga nti ngwino dusangire Uyo imani mu mugisha cyane Ngo nawe wasangire cyari kiryo cyawe nyarudindura yakumanye Ni komanda bari bankoreshereje mbona ntari biryo ngo mbimare kandi muhari tuvanye Kigali eh batazagira ngo rero nakuvanye nanjye kukugurira ifigi oya oya bera kubifata gucyo ngo bajya ngo ngwiki oya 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 nuko bimeze nari n'umuhanzi rwose n'umuhanzi nari nagiye kubyinira ku mashusho si wamubonye yego bimeze nuko sanga banditse muri comment ngo ngo mfava ngo yajyanye nyarudindira hoya nagaruka nyarudindi kuva wavuka wari wagurura umukobwa kantu byibura kantu akantu oya ibyo ni kiragera ngeyo akusigiye cyawe nawe namukugura kugurira se umukobwa urangorera ariko kumusaba kumenesa amabanga ari byo navuga nibyo natavuga imana itanyemerera rero iga imana ni imana ginga none ko imana ginga cyane ni imana ginga cyaje sino kumana cyane bose ibyo se si kimwe se yesu imana cyose ni kimwe nta tandukanye no bigira ni kimwe tu kimwe ako se yakadastri yawe ni yuzura Valentina ka ku Valentina nawe ashaka kumuga ufite inzu akaza nabwo yaza ngiwe nivuga ko niza se nka haguma nka ngagutaha uzasoma nko kumasho yujya mu bice rero reka mbabwire reba mba nyagariya kimicanga baze kuyisenya bayisenye ndara hanze noneho ari ari agakobwa kakoze mu rugo ahantu bagatera inda karaza nako kabuzaho karara noneho nakundaga guteka ubugari bw'ifarini hey ifarini ugateka mu bugari iby'inyama byo nabyo bizaza ni nuko umukobwa ndamubwira ati ngwino dusangire dusangira dusangira gumaho akakubwira ko ari wowe wayimuteye rero nuko afite indege ziri ati simvaho mama ngo ndavuga ati wamana ndabikizwa niki simvaha uteka neza rata yobo bugari burajyoshe we gifarin nkajya mahana akajya makajya nyegera nkegera hijya sabana ndavuga ati bade yagiye hijya wabanyije singara gute iminsi itatu murara mu buriri bumwe ayi ayi uburiri cyo kubwara uburiri ko kujya mahasi nyine bari bansenyeyeho
mivizo bihengamye biranga kamwe kimwe gihirima ariko akakwegera kugira ngo mugire ubushuye muryame ngo mama rero nange nkararanganu ya masoma ukararukano ya masoko atankora akora nuko akagenda akajya mu basinzi akajya avuga ngo nange jinda fitunza yishiraho nange jinda fitunza bakamutuka nanishane pasiteri ugiye kwishira kuri pasiteri bakamukubita akongye akagaruka bwacya mu gitondo agafata gatebe ngo arica nkamubwira ati nshingukira ku ntebe abo batura nyine bo bamugukuyeho eh abari bakiri kimi cyangwa amazu yarasigaye nayo benda kuyasenya nuko yamenye je na haviri nkaza kashyira yego rafa kuvuga umucika guca ariko yangeretse guca umuntu avaga nazaga gukwamira kuri gadasteri yawe oya nako bizashoboka ntago ngewe nsaza kandi yumva ibyo mvuga ko utegereje umuzungu ntago naza rwose ubwo iyi niwe negereze rero n'uziri guza tazakwamira ngo ngo ndumva ari hatari ntago nuko so rero bava nuko ngo navuze nireka mbahuze turebe niba hari ikintu mwana aganira niba hari ikintu niba yanakumvisha ariko ndumva na n'ubu tari kumwumva sinana bikozwa ngewe ahuko ibyo nuko nyine tuzategereza bibaye nagize ngo n'icyombo telefone n'icyombo rwose telefone iranahamagara kabisa ahamagara rwose Dubai. Kujya ngo akomeze bameragure bya bindi by'inkunga basabye. Reka. Kugira ngo amaze kumenya ko namaze kujijuka. Ariko kwa nibande bamera. Kuri ndabisa neza bimeze fresh ugitera gapasi. Oya, sinde neri pasi. None si myenda yakubiri. Pasi nyigire yahe bayiba. Nze telefone ni pasi n'iki. Imyenda se yoko batayiba. Eh ha, no kwa mama rero. Ukwira ra hejuru. Ima mpa, diorere. Ngewe mfite ivarisi nagiye ibi amavarisi ane. Nagiye noragura mu myanda nyitwara imyanda. Ugiye bitsa kubatura. Oya wabo umusize w'umusaraba atazikuraho vuba. Nase amavarisi wayatoraguye mu myanda, uyatoramo imyenda. Eh, nashiramo imyenda nyitwara imyanda. Nivomera abantu, nyifurira abantu. Ariko ubu ngubu. Hari abamaze kunsaba akazi nka batanu kubushoferi. Uzi gutwara imodoka se? Eh, kubushoferi yabuvansaba akazi. Nubo babakanse bati uzangewe mfite permendi cyaye mbere yaho uzamakaza kuri se. Aba bazi ko bazakugurira imodoka nange harabajyaga babindi. Oya bari kuvuga ko iyo bamubonye bamubona ko afite imodoka nicyo ushatse kuvuga? Barabizi bamaze kubona iyerekwa ryanjye riri imbere. Eh bakusaba akazi hakiri kare. Nuyigura uzanyibuka. Nguzama akazi ku shefe mfite pirimi ryamye aho ngaho nakaze ngira nkabwo ati we tuza gusa ku Imana izabigenza si inkuza ariko izabigenza neza nuko rero Sonya Rudindiri vava nguwo nimba hari ikintu umubwire ukimubwire cyane cyane nk'umuntu utakumva nimba hari ikintu wamubwira kugira ngo yikosore mu bitekerezo cyane wamubwira nyine nako wamusema icyamwinjiyemo cyamwinjiyemo ni wakimukuramo nimba ari ugupinga nako mapinge ariko Imana ize niyo yemeza ize kwemeza abantu izatwemeza da ize kwemeza abantu bona batakwemera izabemeza ibintu byose birashoboka kuko nta kinanira Imana nibyo ubona byarenze ubwenge bwawe imbere yayo ni nk'ubufindo burya Imana ipfa kubikwemera n'abatakwemeza bemeza Yesu we uri umwami hakunya bibeze no kuririmba azakubita igitaramo kimwe pa akuremo miliyoni ijana kadasiteri ayikubite miliyoni ijana zizaba ni nke yabagize umuzungu kazi mwumirwe David Raja na gutindiganya byo biraje rwose ubundi nawe uzankuramo ibyiringiro nimba ari ibyiringiro bindimo n'abahanuzi bamwe bahanura baba babipinga nako babyemera ibyo ngibyo n'abahanuzi nabo ingo nyine n'ushije ngo ni wowe gusa oya ntabwo ari wowe gusa hano n'abahanuzi bavuga ati ibyo nibishoboka twemera ko Imana ikora ariko kandi ari abahanuzi none ari abahanuzi nyine shinko kwiki Imana ikayita insanga ati mwana wanjye nze kubikora n'ikindi ati tuza
ati nze kubikora n'icyo ngicyo koko wamfase nkufite imbaraga shoboye byose tinkubita byose bigwa hasi baba asante rero akoze sante sante ariko nabwo na ugiye utanyuzwe ntago nyuzwe pe cyane numva n'icyo inzu yashobora kuyibona akubakirwa kuko nyine tubona abandi barabubakiye abandi n'umuzungu kazi byo abandi abandi ibyinzu barabyemera nagaruye gusa ariko ibyo muzungu bamwe byarabihishe ariko biri kurebwa kandi nabwo kandi niyo yanokubakira aho uhenge ku musaya bitavuze ko ari katasteri good morning awaliyum fake yum nyamara ukireba tabahari karande yagukurikiranye nakazi oya karande zara zarapfuye nanyabingi zihari barapfuye bakaka bamansuku kubananze bitambikuzimu barapfuye eh ako nomero nako tuzivusha ntago byinnya se noneho oya ako byinna oya tuzabyina ubuta hade ukuntu hasa oya